Zaki, ntabwo ushobora gufata amajerekani ngo ujye kuvoma. Ariko viyo, jya ugabanya swing za Bob Marley, ufate iza Mr Misha Papa Takitaka. Mayinga, noneho niko sha, izo ndimi wihaye ni izo mu kihe gihugu? Ni ikinyamerika se? Viye, erega indimi tuvuga si nk'iyo mvumo ya gifefe ko winjiramo utangurana kuganda sukari, kandi isukari muri gutangurana utaguha salary ku kwezi. Ugize ngo Uve mu magambo tujye mu bikorwa. Ndashaka amazi yo koga kano kantu. Ngaho wageze ukayavoma kuri Nyiragongo, cyangwa ukajya gufataho hot sweet ya Coca Cola, byaba na ngombwa ukicara kaka kabuno kawe kameze nka dépannage z'imodoka. Umva sha, ntabwo uri bundarire mu nzu. Apu, n'ubundi kwamara imvumo yawe, imvumo yawe se ubundi umuntu atarompekeramo icyana? Kubona nta kintu mubonamo mwe. Nagiye mbya nibaza, buriya ujya kurompeka umumeri, buriya viye si wamutuye mu bihuru? Ugize ngo Iyo nzu yawe niyo waza uwasesereje ko nta mukobwa wayinjiramo. Yi, umva sha, kanze nkwereke. Wa musozi wa Ndagara, n'ubundi nicyo cyagushobora, uririze mbura nashaje. Nta kuntu waba ufite uruda rwuzuyemo iyo midirigi ngo ubashe kwiruka. Wakirukanka gute se kandi no kwirukanka santimetero imwe byarakunaniye mu itisi? Zaki, wampaye amazi. Habwa ka ubundi ni gute wabonye ihene zisigaye zijya muri dépannage? Nta hene yakora cross, nta hene yakirukanka, ikizi ni uguhora irisha gusa. Wa hene we, ubundi ujya kumbyara buriya niwe wagiye kubangurira. Ugize ngo Mbonyemo ihene se, basi mfashe mu isi, mu ijuru nzirwarize. Ihumure sha, humura, nta hene izajya mu ijuru. Aho kugira mwebwe mujye mu ijuru, bahugire hirya iyi ngiyi muri boucherie, bababagemo utunyama tubiri. Aho kugira wowe ujye mu ijuru, ubanze wifashe mu isi, ko no mu ijuru si uzahajya. Bombo clap. Sawa sha, ubwo wibwiye ko uzaruraramo gatatu. Kubona nta kintu mubonamo mwe. Bimeze gute se rero? Kugeza n'ubu ndacyabyikoreye. Ntumbwire ko ukiri kwirukanka mu bya za dosiye ariko. Mva ngubwire man, Zakiriya, niyo dosiye ya mbere nakoze ikomeye. Ariko mwana, wacyakomeje kuri biriya bintu by'amafuti wibye, kariya gasutiya na kariya gasengeri wibye kariya gakecuru, kandi kariya gakecuru byagaragaraga nk'aho aribyo gateze amakiro. Warifashe rwose utwara isutiya y'umukecuru, amabere yiwe yasigaye aredutse nk'isogisi. Ugize ngo Tangiye isebanya. Oya sha, si isebanya. Nta kuntu wakwiba isutiya ya nyogokuru wawe ngo uvuge ngo uri umujura. Rene, iyo nkonje nkubise ngiye kuyikwishyura. Wongere uzamure ipupu mpita ngukata umutwe. Oya se, utangiye kuzanamo ibyuma. Ahubwo se ntabwo wandangira ahantu tujya kwiba? Ariko nitujya kwiba ntabwo tuyiba amasutiya. Sorry nako. Ngaho basi tujye kwiba kuri ya mbwa y'umusirikare ituye hano ruguru. Wasaza ariko. Wapi, ndi mutaraga. Nubwo uri mutaraga, wagira ngo ahubwo nkwiba imogi. Wapi sha, mimi niko mwizi wa hatari, taifa zote zinanijua. Ubwo se ushoboye iki n'ubwo bubwa bwawe? Iyo mwana, nyuma y'ubwoba na leta, kuva cyagiye najya kwiba kwa mudugudu, nagiye muri salle à manger iwabo nsanga bagiye kurya, nkuramo ibiyiko bibiri, ifoka n'ikiyiko, byose ndabitwara. Ubu mu rugo haradepye ibiyiko bibiri byo kwa mudugudu. Nari ngatangaye batakuzi mu kurya. Yego rwose, baranzi kuko njyewe nakabije ubujura, mfite amezi ayo 3. Ubwo se ufite amezi 3 wibye iki? Nyine kuva kera ngiye ndi kwa nyirakuru, ubwo yanyonsaga namwibaga amashereka, rimwe nkarikira mu itama rimwe ry'iburyo, irindi nkarikira mu ry'ibumoso. Ubwo niyo mpamvu amatama yanjye yahise aba nk'amapoto ya Stade Amahoro. Yewe, uriho ukonswa na nyogokuru wawe, nkayoberwa ahantu wakuye iyo mikaya. Yewe, Imana iguhezagire, niko mu Kirundi bavuga. Ubuse uzanye ibintu by'imikaya gute mu bintu twari turi kuganira? Ngagabanya amagambo, mbwira ahantu tujya kwiba. Umva rero, ahantu tugiye kwiba ni ku mufanta wa hano ruguru. Tugiye kugenda tubanze twambara imyenda nyine yayindi dukoresha akazi, ubundi tuhite tujya kwiba. Si byose, tugende. Oh wow papa, wow papa, wow papa, wow papa ya danala yako. Chaula chaula. Rugamba agamba alaula. Ugize ngo kubona nta kintu mubonamo mwe. Sonke. Yesu we! Rugamba achaula achaula intaila. Bombo clap. Igaila ataile. Mutososa ataune. Kubona nta kintu mubonamo mwe. Utavzana ubuchaucha wafifite ufefefeko tukaravya. Iwaute. Kawanze. Ariko Zaki, tuba turetse ubudora language kuza mu rugo ntako nawe wambaye iyo kora wayikuye gusa wayibye mushiki wanjye. Akangaka se kari kanitse hariya hirya ku miyenzi. Akangaka nyine nabonye katuma uriya musirikare tumubikamo muri siteme. Tugende. Cyane. Ariko niyo wabonye umuntu ajya kwiba yambaye rinete za Ubwo sudire? nari ngo baramfasha izi rinete nyine nazicomoye igorigori arimo arasudira nta kintu. Ntabwo ubona ko na paraburize imwe yavuyemo? Akaba ahubwo akangaka karadufasha mu gukora umuti. Tugende twibe kariya gasirikare twarunyweyemo umutima. Acangune. Tugiye undi. Tugende. Afande, ngwino urebe abantu bari batwinjiriye. Ariko ubundi mbere yuko afande aza, mwari mwaje hano gukora iki? Afande. Afande, twatuje kwiba, niyo ugiye kumbabarira. Ninde wakuzanye hano? Ni Zaki, ni Zaki, ni izina ry'Imana. Ay, kare kare kare, njye nitwa Zaki. Reka reka, uyu nguyu ari kukubiye. Njye nitwa Bizimana, umuhungu wa Mazimaka. Ibyo bya Zaki sinzi aho ari kubikura. Nzavuge ko ndi gukina nawe. None we, nizera neza ko bagiye kutwohereza kwa Maringi. Ugize ngo iki?